kugereka kugereka ku Rwanda nyine ni kwa kundi umuntu watsinzwe bwana munyamakuru uzahere n'umuntu wibye ushakura yikoreye igihanga wamaduka ariko byagenze bite atari kuvuga ngo nibye da none si urebe ingabo zingana kuriya za Congo FRDC zishyize hamwe na FDL zishyize hamwe na Nyatura zishyize hamwe na Mai Mai umutwa y'umuvento bakabirukankana bakagenda biyukanka isi yose bireba ku magaragaro ndagira ngo nawe urabyibone iyo wirukanka batyo hari kindi bakwireguza iyo leta y'Kinshasa ntiriho irasinziriye iteka irasinzirira ikagona yajya gukanguka igakanguka yicuranye u Rwanda iyo giye kwicura yicura yicuranye u Rwanda cyangwa se Uganda ibyo uvuga ngo by'amasasu tuyakurahe ndagira ngo n'isi yose irabibona ndetse n'ikimenyemenye n'umuryango w'abibumbye watangaje ko M23 ari ingabo zisobanutse ari ingabo zifite discipline ndagira ngo noneho mbive imuzi n'imuhamuro ubundi aka karere ka Rucuru Masisi Karehe n'ahandi ndetse hameze nkaho hahoze hayobowe n'u Rwanda kuva mu binyejana bitari munsi ya bibiri ntabwo ari njye ushinzwe politike njyenyine dufite abandi dukorana ntabwo ari ibanga rwose dufite perezida Bertrand Bisimwa dufite sekretari exekutif Benjamin Mulima dufite umuvugizi wungirije ariwe n'uwungirije Lawrence Kanyuka ni ukuvuga ngo uyu munsi iyo uvuga ngo inzego zose kwa zitari ziyubaka none se uragira ngo tugire minisitiri wa finanse utaragira ku mafaranga hakwenda mwagira nka minisitiri w'ingabo kuko zo murazifite minisitiri w'ingabo ibyo byo kuvuga ngo minisitiri w'ingabo General Makenga arahagije kandi ibikorwa arimo gukora namwe murabibona n'icyo yose biragaragara ariko ikinyarwanda uvuga ndumva ari ikinyarwanda gitomoye nk'iki hano mu Rwanda munakibaza ati yusu umunyarwanda se hubwo uri hariya muri M23 umunyarwanda wo mu Rwanda urakoze cyane bwana munyamakuru ubundi abantu iyo bavuga ngo umuco ndagira ngo noneho mbive imuzi n'imuhamuro ubundi aka karere ka Rucuru Masisi Karehe n'ahandi ndetse hameze nkaho hahoze hayobowe n'u Rwanda kuva mu binyejana bitari munsi ya bibiri ndetse bikaba kaba kuri bitatu niba wibuka hari igihe imipaka ya Berere yaciriwe abazungu bamaze kwicara bagaca imipaka baciye imipaka abavuga ikinyarwanda batuye muri kano gace ka Rucuru ndetse winashidikanya wenda nasobanuye bitomoye ni ukuvuga ngo akarere kacu ka Nord Kivu gatuwe n'amoko icyenda muri ayo moko icyenda atatu nyagarurimo kuri umutwa umuhutu n'umututsi noneho Rucuru ubwayo kavukire ka Rucuru muri Bwisha uretse Bwito ariko Bwisha ubwayo yonyine kavukire kayo n'abahutu n'abatutsi n'abatwa bivuga ngo igihe cyo gukata imipaka bakata imipaka ari ubwo bwoko buhatuye na n'uyu munsi bunagana iyo buvuga yumva Bwisha yose cheferie de Bwisha yose ivuga ikinyarwanda hanyuma aho ndabyumvise hari amashusho nabonye abashef kutumiye bahungiye Goma nta mpita nibaza se ko aho hantu bafite abami ba gakondo abo bayobozi nabo muri kumwe nabo bahunze bagiye hehe bo bari hehe ni iki murimo gukora kugira ngo murusheho guhuza abantu batuye muri ako gace murimo urakoze cyane uyu munsi akazi k'ingabo za M23 gafite gakomeye cyane uyu munsi ni uguherekeza abaturage kubasubiza mu byabo ni ukubahumuriza no kubarinda ihungabana abo bumva bahungiye kuri Goma ni babandi barukorera ku mbehe avuga ati ko nasanzwe mpembwa na leta ya Kinshasa ni nkomeza kuguma muri Rucuru ahari ndakunda imbehe yanjye ntabwo iri bubame ubwo rero guhungira kuri Goma natwe niyo mpamvu twavuze tuti reka dukomeze duhamagare kuko uwo mushefu kutimye nuvuga ikinyarwanda kandi nkuko nkivuga kandi nzi kubyumva rero guhungira kuri Goma ni amanyenda nta kindi niyo mpamvu na abari hanze bose nibagaruke kuko bose ni ku butaka bwa iyi Bwisha ni ku butaka bwa sheferi ya Ndeze uwo wahungiye kuri Goma rero nawe turacyamuhemerera ngo ugagaruke ariko natagaruka turashyiraho abandi Ndeze aracyahari kuko yarabyaye yarashaje Ndeze ariko yarabyaye yasize desandansi y'abana be umwami ni ndubu umwami ntabwo turamushyiraho turacyategereje umwami uriho ese nimwebwe mwimiko umwami se kuko ndibaza umwami usanzwe uriho ninde ndakubwira ngo umwami usanzwe uriho ni umwuzukuruza wa Ndeze
tugomba kumutegereza rero turacyamuhamagarira kuza n'ubundi ngo asubire ku buyobozi bwe yongera b'umwami cyane rwose ese ibice byose biri muri rucuru muri zeza abantu ko mubifite cyangwa bamugani hari uduce tumwe na tumwe mudafite ku buryo abantu batadukanagiza amakarenge iyo uvuga nka rugari wenda nibikunda ubundi muri office ni mu gitondo rayibona ariko mu masaha aza kuza imbere ndajya kuri tele biramutse bikunze nakohereza amashusho yabo rugari yobowe n'ingabo zacu ni nacyo kivuga ngo abo ngabo nyine bari fuderere bakomeje kuhamunga ikigaragara cyo umutwe mu 23 wa ufatwa na leta ya Kongo nk'aho ari umutwe w'iterabwoba niko bavuga sinjye ububise bakanavuga yuko badateze kuzashikirana n'uwo mutwe wa M23 wafashwe ugashyirwaho ngaho ukaremwa n'u Rwanda bakaba ari proxy b'u Rwanda ese kanizio kugeza uno munsi wa none dusobanurire imigabo n'imigambi M23 ese koko ibikoresho mukoresha mubikura yuko leta ivuga ko mwirusha ibikoresho ese mwaba mu Rwanda n'ingabo z'u Rwanda mwaba muhabwa amabwiriza n'u Rwanda mwaba ibibatunze byose amasasu supply zose ari z'u Rwanda tubwire bimeze bite ese muri n'umutwe w'iterabwoba mugamije icyo ubundi abantu bumva M23 se kwasa bwana munyamakuru iyo leta y'Kinshasa ntiriho yasinziriye iteka irasinzira ikagona yajya gukanguka igakanguka yicuranye u Rwanda iyo giye kwicura yicura yicuranye u Rwanda cyangwa se Uganda ibyo uvuga ngo by'amasasu tuyakurahe ndagira ngo n'isi yose irabibona ndetse n'ikimenyemenye n'umuryango w'abibumbye watangaje ko M23 ari ingabo zisobanutse ari ingabo zifite discipline ariko ariko ku murongo banzu hashyira akadomo umuryango w'abibumbye uvuga ibyo bintu washakaga kugira ngo we mpurike ko bajidikanya niba koko M23 ari M23 abashaka kubyishyira ku Rwanda ngira ngo nicyo madamu Bintu kayita yasobanuraga kugereka ku Rwanda nyine ni kwa kundi umuntu watsinzwe bwana munyamakuru uzahere n'umuntu wibye yakora yikoreye igihanga wamaze uko ariko byagenze bite atari kuvuga ngo nibye da none si urebe ingabo zingana kuriya za Congo FRDC zishyize hamwe na FDL zishyize hamwe na Nyatura zishyize hamwe na Mai Mai umutwa wa M23 bakabirukankana bakagenda birukanka isi yose bireba ku magaragaro ndagira ngo nawe urabyiboneye iyo birukanka batyo hari ikindi bakwireguza reka mfate ku gika cya mbere cyabanje aho ni utiye izo ngabo za FRDC ni exactly ni ukuvuga ngo ingabo zose izo mbundu uvuga amasasu uvuga aho gisege tajya kubigurira ntabwo tuhazi ariko twa kwifata ku rugamba kuri tele tubifata bwa ngo byihuse izo mbundu niza tugurira yabamara kwirukanka bakabita bagatangira kwitwaza u Rwanda kuki batemera icyaha cyabo kuki batemera ikosa ryabo kuki batemera imbaraga nke zabo ariko se bwana Canisius ndakumva neza ngiye kugucira umugani uri banari mbone no kukubaza ikibazo hari umucecuru yari kumwe n'umusaza bari mu modoka umusaza akajya agenda w'imyaka nka 70 akajya agenda akebuka areba inkumi noneho abaza umucecuru ati se reka nkubwire sheri ati yo ndeba kuri aba bakobwa birakubabaza umucecuru azunguza umutwe ati ntago bimbabaza ati kuko nimbwe ishobora kwirukanka nyuma y'imodoka itari buyitware ese mwebwe aho hantu hose mwifuza gufata muzahakoresha iki nka M23 kuko nta muntu n'umwe ubemera ntimuteganya gushyiraho leta murabona ibi bintu murimo atari komedi ubushize mwaragiye mufata umujyi wa Goma musetsa abantu muhita muvamo muragenda bashushubikanya muri rukanka muragenda bamwe bajya mu Rwanda abandi bajya Uganda urumva ibintu murimo ko abantu babona ko bisa nk'aho ari komedi reka nkubwire bwana munyamakuru ibyo kuvuga ngo turasetsa ngo ntibatwemera ntibadukunda kutatwemera kwabo ni uko tudasa nabo nyamara turabavukanye turavukana nk'abanyekongo turavukana nk'abasangiye igihugu ariko ntabwo dusangiye umuco kuko tudasa nabo iyo avuga ngo ntabwo atwemera abuzwa n'icyo kutwemera ese ubwo nanjye ndagira ngo nkwibarize bwana munyamakuru wansobanurira gute ukuntu naba naravutse ndi umunyekongo nkigana nawe ndi umunyekongo nkawe ngakurana nawe ndi umunyekongo nagera mu masaziro mu kigero cyo ngeze mu cy'imyaka 60 akampinduka ati ntabwo uri umunyekongo ahubwo uri umunyarwanda icyo kintu wabasha kubisobanura ikindi cya kabiri ni gute ushobora kunyumvisha ko umuntu afata umuntu muzima nyamuzima utekereza
agafata umusirikare umwe babiri batatu akamwambika ipetri ya generale undi akamwambika ipetri ya koloneli ari wo ryimwambikiye wenyine bwacya mu gitondo akavuga ati nubwo nakwambitse generale ariko noneho nibutse ko ndi umunyarwanda uwo muntu yamwambitse atsinziri yamwambitse izo nyenyeri ahumirije ariko banzu ashyira kadomo banzu ashyira kadomo mon frere aha ngaha I quote perezida Felix Tshisekedi we kugitya yari ivugiye kugitangaza makuru kimwe aravuga ati dufite ibibazo bikomeye mu ngabo za Kongo hari ingabo za kera zishaje zo kugiye cya Mobutu hakabaho ingabo za Robert bagiye baza bivangavanga mu bintu by'akavuyo bishyiramo n'ukuvuga ngo ntago ayo mapeti mufite ari Tshisekedi we bahaye mwayahawe na Kabila abo ngabo namwe abafata nkaho abafata ko muri abantu mwaje kubiva ariko nabonye mu myigaragambyo hariho ni foto ya Kabila nawe bamushinja kuba rumwe mu bibazo ako niko kaga gakomeye cyane gusangira ngira ngo bwana umunyamakuru mbonereho n'umwanya wo kubwira batwumva isi yose yemera kumva turi abakomedie ni guverinoma ya Kinshasa kuko twebwe ubwo turahumuriza abaturage ndivuga ngo twafashe bomango tuvuye tugaruka ngo Tshisekedi ntabwo yemera ko dukorana imishyikirano nawe niba atemera ko dukorana imishyikirano nawe aho turiho rwe ntukwenda kuhava kirazira reka nkubaza akabazo yego Kongo ni igihugu Kongo uyu munsi iramutse ivuze iti Angola ngwino ufashe Zambia ngwino ufashe Tanzania mumfashe Kenya mumfashe M23 yiteguye kuzingu twangushyikirukanka cyangwa izakomeza gutarika gahanga kuri iyo mirongo y'urugamba ahubwo bwana munyamakuru twebwe nka M23 nawe bivuga ngo ni igihugu kizifashisha ibihugu bituranye nacyo kugira ngo baze baturase batumare nanjye nkungana gusaba nuko dushakira serikeri bashakira udushakira serikeri isandugu uyu se urambira ngo ndava hanga zonga kubanga hanjya ari njye uza kubashyingura ahubwo niba bazatumare cyane rwose nibaze baturase batumare tuzirwana uko dushoboye nitunanirwa kwirwana uko dushoboye inkunga tuzasaba na kuri serikeri kugira ngo muduhambe tutazabanukira none se okay no reka tugaruke ku kandi kabazo aho reka tuveyo no ikindi kibazo cy'amatsiko mfite ubundi wowe nkawe bwite iwanyu muri Kongo ni kuhe musozi wavukiye hagana hehe kugira ngo abantu bashyire impaka kuko ndabona impaka zavuye nyinshi urumva reka mbikubwire rwose bigango navukiye muri village Nteko localité Nyamirazo groupement Muvunyi Matanda collectivité chefferie de Bahunde territoire de Masisi province du Nord Kivu a République démocratique du Congo niga kuri paruwasi ya Matanda ubusa urumva kuva icyo gihe ntangira ishuri muri 1971 kugeza uyu munsi ndi umunyekongo mu myaka ngeze muri bwo barakwiye kunyita umunyamahanga hanyuma akabazo kandi yego njyewe ndagaruka ku bintu byagiye bigaragaza ubuseriye buke bwa M23 wowe Canisius wibuka amagambo wirirwa guterana kuri mikoro zanjye na koronel nyakwigenda koronel Kazarama yego sinzi niba kiriho koronel Kazarama urabyibuka wowe na koronel Kazarama bumwe Kazarama ati twakize runiga wowe uti rwose gutya na gutya ndetse biza no kubaviramo gukubitwa inshuro igice kimwe cyarimo runiga muraza muri rukanka muratabanyikana ba Colonels Murinda ndabitwa ba Bodwe abandi nabo barabakwita inshuro baratabanyikangira muri yo processes Kazarama yaje no kuraswa ngira ngo bikomeye nawe baratabanyika barimo na Sultani Makenga nibindi baragenda kuko wowe ku giti cyawe ntago wemeraga igice cya Sultani Makenga nibyo sibyo cyane rwose ntago wemeraga Sultani Makenga wari uryamye kuri Bosco Ntaganda ndetse na runiga
uyu munsi wa none M23 yaba yariyunze ku buryo ubu ngubu uri umuvugizi w'igice cyobwe na makenga eske ntituzongera kuyibona iri mu duce ngo twabitwa niba ari abanyejomba abandi abanye ibyo bintu bwabyo bitera abantu ubwoba n'abagogwe abagogwe n'ibindi nk'ibyo ngibyo amaca kubiri matupu ibyo bikatwereka wenda ko M23 abantu bayifasha nk'agatsiko k'amabandi wenda gashaka gusahura bwana muvugizi ibyo bintu urabivuga iki kuko we twarakwiyumviye kuri mikoro zanje hashize imyaka nka 11 ngirango niba nibeke uri mu gutera amagambo na Kazarama uri mu gutera amabuye General Sultan Makenga none uyu munsi urahari what's ibyo bintu umuntu yabafata gute abaturage bo babizera gute aho ni mugiye kubashyira mu kaga kugira ngo leta izasigari bafata mwebwe mwamaze kwirukankira nko wari umukino wanyu musanzwe mukora reka urakoze cyane kumbaza icyo kibazo nango subize neza ntamuye ahubwo ibingibi byakubera kabarore byakubera urugero byakubera intangarugero ni ukuvuga ngo mu gifaransa bavuga ngo la politique est dynamique reka nanjye mperi wanyu mu Rwanda aho ngaho igihugu cyayobowe na Kayibanda nyuma y'imivurungano y'ibindi byabaye mu Rwanda nyuma ya Kayibanda hajya Habyarimana hajya aho Pasteur Bizimungu nyuma ya Pasteur Bizimungu haza His Excellency Paul Kagame uyu munsi rero igihugu n'igihugu kiguma kiri dinamike ntabwo igihugu cyo cyubakiye ku muntu umwe cyakabaye cyubakiye ku muntu umwe Habyarimana amaze gupfa abandi ntibagomba kwibuka ingoma ice ni nayo mpamvu uyu munsi rero ubu muri make nawe warayobotse ntayoboka ku gihugu ari igihugu hanyuma uyu munsi ni igihugu okay ngiye kubaza reka nkubaza ko azokoroshye runiga ari hehe runiga ari mu Rwanda murakorana se niba byo bigata byose namiza ko mbere ko ari mu Rwanda runiga murakorana runiga ntabwo dukorana runiga ni umuvandimwe ni umunyekongo nkanje ubunge naratahutse nawe rwose aho ari hose yaba akiri mu Rwanda yaba yarahavuye ariko nawe aho ari hose asabwa gutaha rwose umuntu azabishaka azataha nk'uko nanjye natashye bodu wari hehe abo bose nzi kuba mu Rwanda ariko zimurinda ari hehe bazari mu Rwanda uko mbizi ngiye niho mbaheruka barahavuye batarahavuye ndabimenya ariko kuza icyoroshye cyo nuko bataratubwira kandi nzira bazamo batashe batanga uko natwe twatashe okay hanyuma hari ikindi kibazo abantu bibaza hari abasirikare bakuru bari no kubwirwa abajenerali abakoloneli bo mu bwoko bwanyu ndumva ijambo bwoko muri koresha ariko bari mu ngabo za leta ndetse baza kubarwanya mwebwe ntago mubonamo ko bituma abantu bakeka ko mwebwe muri abantu badashaka kumvira leta muri byigomeke mu gihe abandi bagenzi banyu bari mu ngabo za leta banyuzwe aho bari bameze neza kuko na leta ifata Sultan Makenga nka disata eh ni disata w'umukoroneli wise general monami aha urakoze nanjye tukirango ahubwo n'abanyamakuru iyo bavuga ko General Sultan Makenga bamufata nka disata mu rundi ruhande ni ukuvuga ngo bamwemera ko ajya ari umusirikare wabo wabavuyemo ibyo byo wiwi ariko bakavuga ko yaciye no muri ape n'ibindi nk'ibyo urakoze cyane umunyamakuru niba bemera ko General Sultan Makenga ari umusirikare wabo wabaye disata ni gute babirinduka bakamwita umunyarwanda bakamwomeka ku Rwanda aya nabo bamwambitse iyo general ikindi cya kabiri abo bivuga ngo abajenerali barimo abajenero bari mu ngabo za FARDC n'abakoloneli barimo benshi rwose ariko kuba barimo ni amahitamo yabo nyamara ayo mahitamo yabo ntabwo abahesheje agaciro ni nk'uko nawe ubwawe wakubwira ngo ngiye kuguha amata ariko ndaya guhera mu ruho ngiye kuguha amata ariko ndaya guhera mu cyungu ese ayo mata wayanywa amata afite ukuntu anyobwa afite aho anywerwa afite n'ukuntu wayanywa naho wayanywera bwana Kaniziyusi biterwa yisari yasumbye isese mu mugabo asubira kucyo yanze ndakubwiye nti iyi sari yasumbye isese mu mugabo asubira kucyo yanze nubwo wayampera mu kimuna nayanywa yaba wowe ariko jyose nayanywa none se Kaniziyo reka komeze ntabwo arasoza aha komeze usoze kuri iyo ngingo kuri iyo ngingo rero icyo usoza ni ikintu ni ukuvuga ngo buri muntu wese agira ahita kwemera kwe niba ushobora kuvuga uti ndaguha amata ariko nkwite imbwa ndaguha ibiryo ariko nkwite ubusu njyewe nkabwira ntabwira ngo nyite ubusu nyite n'imbwa ndabiretse nk'ubwo rwose nzanywa yanjye ntikamiye kuruta uko yantera ku muciro amahitamo nayo buri muntu wese twe twahisemo kutanywa none se nanjye kakangura urugero rumwe bwana munyamakuru uzi kubwira ngo njyewe ngende ndi honorable Kaniziyo bantu bavuga ati bonjour honorable
uzubira ngo kanaka gende general bavuga ati bonjour mon general mushiki wawe natambuka bamufunge mu mututsikazi muri rumuna wawe natambuka bamufunge mu mutu cyangwa cyangwa mwici banamutwikiye ubwo bamuriye amahitamo yacu rero twanze agaciro gake twanze gusuzugurika ni nayo mpamvu nkubwira ngo abaturage nibahumure bahumeke abo tutarageraho tuzabatabara abo twagezeho twarabatabaye guverinoma ya Kinshasa niyemera imishyikirano tuzakora imishyikirano kandi tuyishyira hasi ajenda tuyishyira hasi nituyumvikanaho turengera abaturage bacu bagira amahoro asezuye ese ubundi icyo murwanira ni iki gushyirwa mu ngabo za Congo bakaba integra ubundi mukaba n'abaministre mukaba n'abaministre murarwanira special status yako gace karimo abarwandofoni ubundi murwanira iki Wewe na munyamakuru icyo tugwanira cyambere nako kazahare kagasuzuguro ka buri munsi. Nabavandimwe bacu bahunze bakabaheze hanze mu nkamba zitandukanye abana bakandagara abagore bakabura iherezo kibagira iterambere bakabura mu nkambi kandi bakagombye gutaha mu gihugu cyabo. Icya gatatu nari ama discours de haine uhora yumva avuga ati uyu ni umututsi uyu ni umuhutu uyu ni kanikanaka ntabaho. Icya gatatu iyo miyoborere mibi yose ari izana ibyo ngibyo byose ntabwo tubona kugira ngo tujye mu ngabo za FARDC kuko nazo ntiziriho ahubwo baba bakundaga bakemera kwa ARC ari icumbi igihugu byakabaye amahoro yarara uretse gato hashyira akadomo bakemera bakemera fari ARC bakemera kwa ARC icunga umutekano w'igihugu kuko nitwe dushoboye ARC ni iki alo Allo? Bwana Kanizio. Kanda, ndabona kiri ku murongo. Nahinga buzaguzo. Bwana Kanizio, hari ukuntu twatumvikanye neza bakemera abo bacunga umutekano bakaba bande? Ubundi se, iyo bona guverinoma ya Kinshasa yirwa yirukanka mu mahanga ngo bajye gushaka ingabo zo kwafasha gutunga umutekano zo kumfasha kurwanya ingabo ya Israel mu Ventura. Mu by'ukuri ko turi ingabo zishoboye tuba turi ingabo zisobanutse kuki nk'ubwo batemera ko twe twacunga umutekano w'igihugu ko twari dushoboye ariko hari ikibazo mfite nanone cy'amatsiko unamugezaho n'ubutumwa bwa generali waje goma generali majoro imyambaro mwambara ko ndeba ari mishya yo mwikura kandi kwidasta n'ingabo za leta kuko imbunda zo mwavuze ko muzaka ingabo za leta imyambaro mwikura he ko ari mishya none suko niba tubambura imbunda tubasigira imyambaro ariko ntabwo bisa niyo bambara ndagira ngo umenyeshe ko ibikoresho byose bya gisirikare nibura wenda iyo umbaza uti abana baryo ibyo bihuye he abana batunzwe n'iki babayeho bate ariko ubundi ibi bya gisirikare byose tubikura iwe hasa wa mugani ibyo kurya mu bikura he mupi abaturage barabatura bimeze bite abaturage ntibadutura abaturage ntitubapiya nta nubwo tubaka ibyo ku ngufu rwose ibiryo turya tubihabwa n'amaboko y'umuryango wacu twebwe ubwacu tubyiha mufite imirima se murahinga mufite amafaranga ku buryo mugura tubwire reka kudushyira mu rungu abangabo twebwe nk'ingabo za Mventura twebwe ubwacu dufite ababyeyi dufite abavandimwe abo babyeyi n'abavandimwe nibo baduhingira nibo batugaburira babahingira ku gahato cyangwa ku bushake nk'abantu bumva koze yanyu ubuse koko umubyeyi agaburira umwana we ari agahato keretse umubyeyi utagira ikinyabupfura utagira n'indangagaciro za kimuntu ariko uzigira wese agaburira umwana we mu kanya gato tugiye gutumika mu munota nk'umwe ugume ku murongo ntunaveho ikibazo uri busubize eske mufite gahunda yo gufata umujyi wa Goma nta munyamakuru ibyo kumbaza ngo gufata umujyi wa Goma ntabwo aribyo biri priyoritere uretse ko n'abari mu kangaratete nk'abandi baturage bose kugeza kuri uno muntu icyo twebwe duhagazeho ni ukugirana ibiganiro na guverinoma ya Kinshasa turacyabahendahenda ngo bemere tugirane ibiganiro tujye ku meza dusate inzobe turebe uko twubaka igihugu cyacu ubwo nibakomeza kwinangira rero n'ubundi warabibonye ko ubushize twakomeje guhendahenda aho twari turi mu birindiro byacu twakoze CPRP hanyuma guverinoma ya Kinshasa ntabwo yaje kunyurwa biba ngombwa ko badutera aho dusanga aho turi byabaye ngombwa ko natwe tubakura aho bari bari muri rucuru yose turayimanura kuzigeza kiwanja
n'uyu munsi turacyavuga tuti guverinoma ya Kinshasa n'imiryango mpuzamahanga nidufashe kugira ngo tugirane ibiganiro nayo. Iyo ibyo biganiro kutabyemera rero n'ubundi bizakurikiraho bizaba biteguwe n'Imana. Ariko akabazo k'amatsiko uyu munsi yo muvuze ku minute internationale sindumva umuntu ku rwego rwa politike wa M23 nibura uvayo atereka dusabero ni wenda ibyo twifuza ni ibi sindabumva wenda muri East African Community nk'abantu ba M23 mugaragaza agenda yanyu n'icyo mwifuza uyu munsi wa none politiko wingi yanyu nayo ndayikemanga abo bantu ba harya ni mbusanya mwisi ninde uwavuga ushinzwe politike ni Bertrand Bisimwa harya Bertrand Bisimwa sindumva Bertrand Bisimwa aje ngira ngo mperuka ndagira ngo bwana Bertrand Bisimwa nako ari muri Sowede aho mberuki yes mperuka ari muri Sowede oya ari he kumwe rwose turi kumwe hano ku buryo ku munsi wejo nshobora kuvugana na bwana Bertrand Bisimwa akatubwira agenda yanyu mu buryo buri politiko nta kibazo rwose gihe wamushakira wamubona kuko turi kumwe turi mu butaka bwacu turi mu gihugu cyacu ndi muri ofisi yanjye nawe wenda ashobora kuba yagezemo cyangwa tutarageramo ariko turi kumwe. Okay. Ikindi cya kabiri yubwa ngo uyo mvuga ngo imiryango mpuzamahanga none se bwana munyamakuru yumva ko twagiranye amasezerano yari yarisinye officiellement ya Nairobi yumva ko twagize amasezerano asinye officiellement ariko Nairobi icyo bavugaga nuko batabemera bagomba kuba dislodginga so niki kirimo ikigaragaza ko mwapushinze nibura namwe kugira ngo mwumve n'icyangwa Nairobi nothing sorry ngo nuko ngo Nairobi ngo nuko mu masezerano Nairobi icyo navuga ntago mwari kuri high table ahubwo mwari kuri menu that is it kwa kuri hayi tebo se nuko twari ariko turi kwisonga ikiri cyose icyari cyo nuko iyo wicaye udiyaruga n'umuntu wicaye ku meza iyo washize ikibuno hasi ukicara n'undi agashyira ikibuno hasi akicara peporte ubyo tuba turi ku meza aringaniye kandi amasezerano twagiranye yagomba gushyirwa mu bikorwa bwana Canisius Karimera niyo twagirana imishyikirano none se tuzakorana imishyikirano bicaye twebwe duhagaze cyangwa tuzakorana imishyikirano duhagaze bo bicaye ahubwo tuzicara ku meza ahubwo ikibazo kibabaje cyane ni ukudashyira mu bikorwa bya bindi twasinye. Hanyuma akandi kabazo nshaka kugira ngo nkubaze bwana Canisius ndakumva iyo ukugeza uno munsi imikorere n'imikoranire yanyu n'abandi bakongomani bitwa ko baremerewe na situation ubwo ndavuga imitwe nkaza twirwaneho y'abanyamurenge haba hari imikoranire hagati yanyu kugira ngo murusheho gushyira hamwe imbaraga no kuzamura igitutu cya politiki umutwe watwirwaneho w'abatutsi batuye muri ho plateau mu Munembe wabayeho kwirengera kuko bari babamaze kandi niko kuri bivugira niko kuri sinsha ku ruhande kabye ndivuga ngo politiki n'ukubesha ariko bari babamaze bageze hanini muka n'ubu batarabareka bakibakurikirana iyo baterwanaho uhubwo haba hasigaye zero icyo bashatse gukora ni ukwirwa no kugira ngo badasigara zero ahubwo wenda icyo uvuga ngo imikoranire yacu n'imitwe twebwe turi M23 muvuma ni muvuma politiko militeri ni muvuma yo kurengera abaturage no kwirengera ubwacu reka twihereho njyewe niba mpagurutse ubwo umutekano nshaka wa mbere ndawiheraho ariko ngusese akazi no ku bandi kuko ntabwo agira umutekano abo muturanye badafite umutekano ngo uzagira amahoro abo bavukanye tuvukana benshi abahunde abatembo abanyanga abandande bose bagiye bahura n'akaga batewe n'imitwe y'iterabwoba twitwaje intwaro notama nka defundaru notama nka efuderere mayimayi n'abandi bose bagenda banyaga abaturage bakabakorera ibya mfura mbi bakabazazanya twe rero twahisemo kudakomeza gusuzugurwa tuhitamo kugira ngo twirwaneho twirwaneho kwacu rero aya mahoro dufite kano kanya mu karere dufite mu maboko yacu tugomba kuyasesekaza no ku bandi byanga byakunda kugira ngo twese dusabane dusangire amahoro ariko Canisius ndakumva kugeza uno munsi urimo uravuga ngiye ukanshyiramo akantu k'ikikango sinzi imbaraga aho zikura zo kuvuga amagambo nk'ayo kuko urimo uravuga umuntu akumvisha ibyo uvuga birasa nk'aho hari ikintu wiringiye kitazwi neza uyu munsi wa none uravuga M23 ukagira ngo ni ingabo z'igihugu zifite buri kimwe cyose izo mbaraga urazikurahe ni ingabo zatoranijwe n'Imana nshuti
Yongwe guhagarariye ni iyihe? Sirifu pre, sirifu banzu akira kadomo. Yongwe ni iyihe? Yongwe guhagarariye ni iyihe? Ni Imana yo mwijuru. Muri make muhagarariye byose. Ese uyu munsi ubuyobozi n'ingabo za M23 urumva? Yego. Byaba bigizwe n'ubwoko bumwe bw'abarwandofoni babatutsi cyangwa se ni umutwe utarobanura udashingiye kuri ibyo bintu by'amoko n'ibindi. Please watubwira ikimenyimenyi kukubwira ko ari umutwe w'ingabo n'uwa politike utarobanura amoko reka maze nguhe biro politike y'uyu munsi aho ikwihagaze nanga se nanga usobanurira ingabo uko ziteye n'uko zubatse zirimo kutani makenga ano kizigenza uwo ngo ni umunyarwanda ni umurwandofoni w'umututsi komeza